turabasuhuje nshuti bakunzi ba televiziyo ya Real Talk Channel giye ubasuhuza nitwa Etienne Gatanazi uyu munsi tugiye kuganira ku bukungu bw'u Rwanda urabizi ko ubu ngubu hari intego u Rwanda rwihaye kugeza mu mwaka w'2050 wo kuba u Rwanda rwageze mu bihugu bifite ubukungu bugereranyije cyangwa buri hagati icyo bita middle income countries ni bihugu nyine bifite ubwo bukungu bugereranyije kubera ko ngubu u Rwanda ruracyabarwa mu bihugu bifite ubukungu buri hasi cyane hakaba rero hari n'icyo cyiciro cyo hagati hakaba n'ibihugu biteye imbere hakwiye gukorwa iki ese u Rwanda uburyo rubyitwaramo nibyo bikwiye cyangwa habari ibindi bintu bikwiye gukosorwa kugira ngo iyo ntego u Rwanda rwihaye rube rwashoboye kuba rwayigeze murabizi ko iyi ntego u Rwanda rwari rwarayihaye mu mwaka w'2020 ko rwaba rwahageze ariko mu bigaragara nuko bitashobotse niki cyatumye bidashoboka ese birashoboka noneho ko mu myaka 2029 iri imbere ibi bintu bizaba byashobotse natumiye rero abatumirwa basobanukiwe n'ibintu by'ubukungu hano ibumoso bwanjye ndi kumwe na Dr. Bihira Canisius akaba ari umuhanga mu by'ubukungu ndetse n'ubushakashatsi akora mu bintu birebana n'ubuhinzi n'ubworozi ndetse Dr. Bihira ni n'umwarimu muri kaminuza mu bintu birebana n'ubuhinzi n'ubworozi cyangwa n'ubukungu ariko mu birebana n'ubukungu by'umwihariko Dr. Bihira akaba yarabayeho ushinzwe ipolitike y'ifaranga muri banki nkuru y'u Rwanda BNR Dr. Bihira turakwakiriye murakoze cyane kunyakira ndi kumwe kandi iburyo bwanjye n'umunyamakuru mugenzi wanjye sinababariraga Il Defense akaba ayobora radio ishingiro ikorera mu majyaruguru y'u Rwanda cyane cyane mu karere ka Gicumbi hari n'ahandi hose mu ntara ndetse no mu ntara y'Uburasirazuba bw'u Rwanda igerayo na hano mu mujyi wa Kigali ubishatse rwose wayumva akaba ari umunyamakuru na ukunze gukurikirana ibintu birebana n'ubukungu uraboneza Il Defense urakoraho Etienne Gatanazi reka ntangire mbaza Dr. Bihira iyo abantu bavuze ngo u Rwanda rwarabigerageje mu mwaka w'2020 kugira ngo tube dufite igihugu gifite ubukungu bugereranyije buri hagati middle income country mu Rwanda ariko ntibyakunda umuntu abajije ngo byatewe n'iki umuntu yasubiza iki nibyo koko nkuko igihugu cyari cyarabiteganyije byari byo kandi twabonaga bishoboka ariko impamvu imwe bitakunze ubwo wavuze ibintu nkora nibyo nanyuzemo ariko hari ikindi wibagiwe hari ikigo nyobora cyitwa AFAD na Agence Africaine pour le Développement et Protection de l'Environnement ni ikigo kiga imishinga mu rwego nyafurika kandi noneho ya mishinga kikarengera n'ibidukikije muri ibyo rero ikintu cyatumye igihugu cyacu kitagera kuri iyo ntego cyari cyariyemeje harimo yuko ibintu byo kwiga imishinga byarirengagijwe cyane kandi buriya biriya bihugu byose mubona byateye imbere bikagera ku cyifuzo byari bifite mu bukungu nuko byagiye bihura urubuga runini abantu biga umushinga bakawushyira mu bikorwa bakanawukurikirana noneho bakawukosora igihe babona ko hari ikibazo icyo rero kirakenewe mu gihugu cyacu nk'uko no ku isi yose gikenewe ari i Burayi ari muri Amerika ari muri Aziya haba hari abantu bashingwa kwiga imishinga niyo noneho ya mishinga yabarizwe n'abandi hakaza abandi bakayikurikirana kugira ngo barebe niba hari ikibazo nagwa nk'urugero hari abantu twaganiraga bakambwira bati muri 2020 tuzadufite nk'ama etage nka 30 agerekeranye angana na ya Singapore kandi noneho menshi noneho nyine nkamubwira nti niyo wafata bije y'igihugu yose ukayubakisha ama etage mu Rwanda ntabwo wabona ya ama etage twifuzaga muri 2020 kandi koko niko byarangiye ariko noneho nkanamubwira nti aho kubaka ama etage wakubaka inganda ziciriritse zikoresha abanyarwanda benshi zikabereka ikoranabuhanga zikabaha umusaruro wa musaruro ukajya mu baturage bakawukoresha igihugu kikabona amahoro kikabona imisoro
igihugu kikabona ibyo twohereza mu mahanga tukabona amafaranga y'amanyamahanga ariyo mpamvu rero mvuga ko ikintu cyose n'ubundi tuzateganya tudashyizeho inganda ziciriritse kuko inini zo ziragoye zisaba amafaranga menshi ariko mu mafaranga nka miliyoni 200 washyiraho uruganda rw'akazi benshi naganiriye n'umuntu umuturage ubisanzwe ubireba mu buryo umuturage ujijutse ariko wize warangije kaminuza ariko wenda utari umuhanga muri ibi arambwira nk'ibi bintu uvuga sinzi niba igitekerezo yampaye aricyo uwo kucyumva arambwira ati mu Rwanda turimo turubaka ibintu bikomeye cyane imihanda myiza tukubaka ibikorwa remezo amazu amashuri meza ama etage manini cyane atariko tukibagirwa ubuhinzi ati rero ubuhinzi bigakabaye aricyo kintu mu Rwanda cyangwa no mu bindi bihugu bya Afrika abaturage bashingiraho ubukungu bwabo ku giti cyabo ati rero mu Rwanda ntabwo tuzagera ku ntego zacu z'ubukungu uko byakagombye iki gitekerezo uyu muturage yamaye nicyo cyangwa wenda haraho kigorana igitekerezo waguhaye ahubwo ni umuhanga cyane icyo gitekerezo nicyo nange mu biganiro ntanga buri gihe ngira abantu inama ko twahera ku byo dufite ntago umuntu ajya guhera ku by'abandi ngo azabare ibyo atangiza uhera ku byo ufite noneho mu bintu dufite rero Imana yaduhaye itugira nka paradizo gye icyo nkunda kuvuga dufite amazi amazi mu buzima ni yakenewe buriya anakoze 60% y'umubiri w'umuntu abatafite baza agaciro kayo none ikindi Imana yaduhaye yaduhaye ya mvura ihoraho tubonera igihe nyacyo rwose idasiba na rimwe iyo ngiyo iragwa rimwe rimwe tukayirenganya ngo yadutwara ibintu ariko isanga twarangaye ibiraro byacu tutaraciye imiferege imirima tutarashyizemo imiringoti ngo itega amazi amazu yacu tutarashyizeho ibigega ngo dutega amazi tunayakoreshe iyo mvura rero ahandi bayiha agaciro bacukura ibintu bijya kuba nk'ibiyaga nk'ibidamu binini bakururamo amafi amafi afite intungamubiri muzi nyinshi ubu tuyakura hanze hafi ya yose barayareka bakayobora mu muceri bakayobora mu bindi bihingwa bakanyuza ku musozi hejuru bakanayakoresha mu mirimo ya buri munsi ikindi dufite rero hano ibiti birimeza tutabiteye usanga na kera rwose mu gihe cyacu wasanga hari ibihuru byinshi harimo ibiti bivura abantu harimo ibiti biribwa ariko ibyo byose ntidutekereza ko ari Imana yatugiriye neza tukabibona abandi ntabyo bagira ariyo mpamvu uvuga rero ko ubu ngubu ikintu cyaranagaragaye kuri iki cyorezo cya COVID-19 nge nakise kavide kuko cyaje kidushyiramo iki ikintu kibura cyose iyo gisanga abahinzi batarahinze ngo beze aborozi badafite umukamo w'amata ngo tuyanywe abantu bari kwicwa n'inzara induru zikavuga ngero nkabona ikintu twakora muri mu Rwanda ndetse no muri ibi bihugu bidukikije twakwibanda ku kintu cy'ubuhinzi n'ubworozi tukagiteza imbere nacyo kikaduteza imbere kuko niho hari ubukungu bwacu ntabwo twajya mu bundi bukungu nabwo bwaziraho ama service ubukera rugendo n'ibindi ariko bikaza bisanga ibintu dukura mu buhinzi dukura mu bworozi bimeze neza nta kibazo gihari urwanda idefonse urwanda mu buryo rwari rwatekereje ko ibintu mwaka w'2020 bizaba byaratunganye turi muri middle income countries ubuyogo bifite ubukungu buri hagati mukureba kwawe haba hari amakosa yabaye ku buryo byabaye ngombwa ko tubyigize inyuma imyaka 30 iri imbere urakoze tsena gatanaze kandi akoze na Dr. Kanizio Sibihira mu byukuri hari amakosa twakoze uti impamvu y'amakosa twakoze nuko segiteri z'ubukungu buri yose bake kuyindi ntabwo wakiri imbere kubanza gucuruza cyangwa kubanza serivisi mu gihe wowe ufite amahirwe yuko n'ubuhinzi n'ubworozi bishoboka ubwo mbivuze ko ari bihugu bidashobora kuvuga ngo bizatebereza imbere ubuhinzi n'ubworozi ikindi nuko bagomba kugira ngo ko turi miliyoni 12 z'abanyarwanda kugira ngo ubwo bukungu tubugereho nuko buri muntu wese yagombye kwakora mu bantu bafite imyaka yo gukora ibyo bivuze iki ni ukuvuga ngo birasaba icyambere ese tubajije umunyarwanda gukora iki
uruza hari mvugo none yaje ivuga ngo nikora ku giti cyanjye atari uko ari rwemeza mirimo ahubwo ari uko atagira n'icyo akora undi ati ndu muhinzi ukashaka kumaza ese ko kuri umuhinzi kuko ubwo nishaka kuvuga ngo umurimo unoze umuhinzi ntabwo ndi bumwita umuntu uri guhinga hegitare ese nuhinga naya meza ari imbere yacu urayeshyiramo ibikenewe byose kugira ngo icyo uhinze kuri ayo meza koko uza n'umusaruro ugomba kuvaho cyangwa se buhari byo bitangwa wagira ngo n'umwana wende undi warafata isuka ujye mu murima ukora ubusa imbuto ntwaziteguye neza nta mfumbire y'imborera washyizemo nta na kimwe wakoze tukagaruka ku rundi rwego ruhatse ibindi byose urwego rwita hakubgaho nti wabusa nkaho uvuga ko wenda politike y'ubukungu y'ubuhinzi ishobora kubikoze nabi nibo utanze urugero rw'aba bana bombi bakora ibintu bidafite icyo bimaze ubwo nti wabuvuga ko wenda politike y'ubuhinzi isa nkaho nta kintu gifatika kirimo ku buryo cyafasha umuturage kuzamuka reka nkubwire ikintu nigeze kubaza abagronome bamwe nako si numwe si babiri naje ngo umwagronome ndamaze ntari ko abagronome dufite bazi guhinga nibandi arambwira ati hafi ya bose ntabwo tuzi eh banza umva icyo kintu ngo uragronome ushinzwe kujya gufasha umuturage ngo ahinge neza ariko hereye n'amashu n'ubwo kubgayo ntubuse ukindi gihe gyewe nari narahinze ibinyomoro nzagura na agronome arangije arambaza atari ko kubinyomoro bya bitapfuye byagenze gute unukuvuga ngo niba mfite umwagronome udafite ubushobozi bwo kumfasha genda umuturage wo hasi agronome utazi guhinga agronome uba mu biro agronome utagira bote ubwo agronome azafasha iki aho twari ku buhinzi tujye mu rwego rw'uburezi nimvuga uburezi dufate kwiga nacyo hari ikintu twe kwibaza iyo twiga twiga iki kuko icyo wiga nicyo akagombye hari urwego rwo kugira ngo umuntu amenye ariko icyo kigamijwe no kugira ngo ugire no kubikoresha nigeze kubaza umuntu wigaga KIST yari yakoze graduation we yari n'umwarimu ramaza ntari ko ku KIST kiza twabonaga ikora za muvero ikora imbabura ikora iki za biogas ubu KIST mari iki gihugu arambwira ati ntacyo ngo ni kuko wa facts ibintu bifatika kubera yuko narambwira ati ibintu batwigisha ntabwo dufite aho tubikorera bakwigishije icyo genda byo kambwe ikintu cyitwa putre icyo kintu uzamara imyaka 50 utagikoresheje ugasanga kaminuza dufite irigisha amashanyarazi uhereye no muri yo kaminuza n'ubundi amashanyarazi adahari ugasanga umuntu wiga science and technology niwe umuntu hambere kwimukana isomo rya computer icyambere bari gari benshi ntibagira laboratory hakaba n'iryo usanga n'umwarimu umwigisha n'arimo akakubwira ko ibi wiga bituma ujye gukora muri ambassade kandi ntaratarayikoramo ibyo bidahari nibyo byabaye ndabyarabaye ikoso urwanda rukavuga ruti reka twiyongeze indi myaka 30 ibyo bidahari ntabwo ariko bidahari ahubwo ntabwo bikoreshwa icyo mvuga ngo ntibikoreshwa nuko ngo ikibazo cy'ambere dufite ubundi kugira ngo kimuri cyazo banze kumenya icyo ufite ikibazo cy'ambere dufite ni gute duhere mu bihugu duturanye reka genje urageze gusora nk'umuntu utari inararibonye mu bukungu ahubwo nkoresha amaso yanjye nk'umuturage ugiye ku mipaka y'u Rwanda ni uwuhe mupaka imodoka zisohoka zikoreye yindi biribwa zijyanye hakurya hari n'umuhari hari ibishyimbo twohereza hanze umupaka wagerageza kubyohereza ari byo bita injyamani bijye gukorwamo za biswi n'umupaka wa gatuna ubwo nakagitumba nukuvuga ngo niba ibigori uyu munsi kawunga akubwira yuko ibigori bya bikora kawunga bigomba kuva muri Uganda tukatugezeho biri kuva Mozambique na Tanzania na Zambia banzu mvicyazo uyuhukire kuko hari ibindi bintu reka buriya muntu uza mu bukungu byo bita balance of trade cyangwa se nukuvuga ngo ese ibyo noheze mahanga nibiza ariko icyo bishatse kuvuga kinini no kuvuga ngo bugiye mumaze kwicara nka icyo nita amafaranga nimvaga amafaranga dufate ifaranga isefa idolari niki naje gusanga nta faranga rivunje irindi impamvu nta rivunje irindi ntabwo nzavana amanyarwanda hano ngo ngere muri Ghana ngo bayemere icyo bivuga ni gusanga batayazi icyo bivuga ni iki nuko kugira ngo bikunde
kugira ngo nzabone ya yandi yo hanze nzakenera ngiye guhahayo ngomba gushaka ibyo nokereza kugira ngo mbona yabo no kuvuga ngo niba nibigori ndi kubikura mu bindi bihugu mu yandi magambo iyo ngiyanye amafaranga yange bisa kwanza nkashyira mu yabo nkagarura iki aho urumva ko ikibazo kiri icya kabiri niba ntakize uburezi buri butume ngira yenda abantu bajye gukora mu bindi bihugu ubatangira bakore boherezi wabo ngiyete nko kujya kwibayo sibyo ko ari mu bwumvikane ahubwo nkagira abanyamahanga baza gukora iwacu na urumva ko ikibazo kiri twagera kuri biriya docteur yavuze bijyanye n'inganda urasanga niki kintu dukora mu Rwanda baratubwira ngo made in Rwanda ese made in Rwanda ariyo dufite umuntu agenda kazana ibitenge byo muri Cameroon yarangiza akabidoda bati ni made in Rwanda tutaragera aho kure reka mbaze mbaze docteur mukureba kwawe ibi bintu byose tuvuga ni uruhare umuturage agomba kubigiramo kuberako ntabwo igihugu kizavuga kiti aho cyayakura hose twebwe dufite tuvuge miliyari 5 z'amadolari wenda siko bimeze turayafite tuzayashora mu bikorwa uko bimeze kose twebwe nka leta ibi bintu tuzinjiza uruhare rw'umuturage muri ibi byose uko ubibona ni uruhe ku buryo dushobora kuvuga tuti kubera ko nano hirya mu bihugu duturanye abantu duhora twumva bavuga ngo ngo ugiye Bugande ngo uracuruza ngo wajya muri Tanzania ngo ugakora chapati ku muhanda ngo uracuruza ubwo mpereye ku byo hasi umuturage ashobora kwinjiza magana ngahe uruhare rw'umuturage muri ibi byose bimukorerwa ni uruhe ku buryo dushobora kuvuga duhereye ku by'abaturage binjiza ibi bintu birashoboka icyo kibazo ni cyiza cyane kandi nuvuga ati ugiye hano hakurya Kampala uracuruza wajya Nairobi ugacuruza uretse ku kibazo kihari n'ubu ngubu kibuza n'abantu kugera ikibazo cy'umutekano utizewe bafite umutekano nk'uwo dufite mu Rwanda abanyarwanda benshi bajya bakoreho bakagira n'icyo bacyura icyo rero ni ikintu gikomeye cyane umuturage buriya niwe ruzingiyeho nk'uko wasigaye bavuga mu Kinyarwanda nta kintu wakora umuturage atari gukora kuko usanga ikibazo cyose kibaye natanze urugero rw'uko iki cyorezo cyaje kigasanga abaturage barahinze bakabasha kugaburana natwe turi mu mujyi tutagize icyo dukora iyo kiza kigasanga nta kintu kigaragara cyakozwe mu giturage akacu kare kuba kashotse noneho rero icyo navugaga umuturage kuva kera arakora agakora atizeye rimwe na rimwe izuba rikaza rikabyica imvura ikaza ikabyica udusimba tukaza tw'udukoko tukabyangiza ariko ntacika intege aricyo ngiye nemera ko abanyarwanda kuva na kera bavuga ko turi intwari abanyarwanda ni intwari ugeranyije n'ahandi kuko ugeranyije n'imikorere dufite cyane cyane ubwo ndavuga mu buhinzi kuko hari ahandi wenda imikorere itameze neza ariko mu buhinzi n'ubworozi umunyarwanda arakora kandi akagize icyo ageza ku bantu ari niyo mpamvu mvuga nti ashyigikiwe agaterwa inkunga mu kumutera inkunga ya mbere harimo kumuhugura bya bindi mugenzi wanjye yavuga by'abagoronome yarangije ngo bagomba kubona ipikipiki kera mu gihe cyacu ho yabonaga imodoka abafaransa bari barabahaye imodoka zitwa 1300 cyangwa 1400 za Peugeot goronome agomba kurangiza afite Peugeot agenda azenguruka yerekana ko ari agoronome kugeza ubu ngubu ko agoronome yari ameze ni iki gihe nabwo nikomeze hari abantu bitwaga ba moniteur agri ariwe wahimba wa uninyoni terabiri bara abantu batigeze biga bigishwa amasomo make ariko nibo berekanaga ukuntu ikawa bazitera ibiti ukuntu bazitera agoronome ari aho yirebera gusa ubwo rero ikintu mbona cyahinduka mu Rwanda cyane cyane ubwo ndavuga ministeri y'uburezi yagombaga kwigisha agoronome akarangiza diplome kugira ngo yibone bakamubwira ati twere ku murima w'ibigori wabo w'ikawa wahinze ya ubura ntabone diplome nge n'icyo mbona ariko ubwo ikintu kireba na ministeri y'uburezi ikintu cyashyizweho cyitwa uburezi ubumenyi ngiro ibintu bigomba gushyirwa muri pratique bikaba byahabwa
tuvuge 60% ry'uburezi busanzwe bitandukanye nuko twinjira twigaga mu ishuri akirwa twigisha geography ya Brazil bakatwigisha guerre mondiale bakaba ati ministeri y'uburezi yageza iravuga iti ibintu birahagije reka dufate 60% abantu bige ubumenyi ngiro mu bumenyi ngiro uko bireba ntabwo ibi bintu byagezweho cyangwa wenda hari intambwe igiterwa ubundi kuko na sinabo barega yabikomojeho abavuga ati dufite ikibazo cy'aba electronicien bahari ariko kistiri mu kibazo cy'umuriro mu rugero yatanga ibyo ni ukuri dufite abantu bashobora kuba bavuga ngo nabavuzi cyane abaganga ariko ugasanga nawe ubwo ararwashye ibyo ni ibintu byumvikana none hari ubumenyi ngiro ririya jambo ry'ubumenyi ngiro n'umukoro ngiro ndi mu bantu baritanze twatangaga ibiganiro kuri radio Rwanda tukavuga tuti hakenewe ubumenyi ngiro kubera ko nabaha urugero rw'umuntu nigeze guha akazi arangije muri kiste arangije ibintu by'amashanyarazi araza ndamwereka nti kugira ngo uzajye umfasha mu gukorera ama computer no mu kufasha abakozi yagize ikibazo mwereka computer ndayicomora yose ndabuganiye incomekera ati byo ntago twabyize twajyaga muri labo tugasanga ziracometse ndetse zinakije tugakoraho ama program n'iki tukaraho ko amashanyarazi ameze neza n'iki arari uko ambwira ariko icyo gihe ntago namuhaye akazi kubera iki nta bumenyi ngiro yari afite nta mukoro ngiro yigeze abona ngo ajye gucomeka za computer zidacometse arebe ikibazo zagize arebe umugozi wangiritse ibyo bintu byose ni ikibazo ku munyeshuri utisanzuye ku bikoresho nabaha urugero umwana yakimara kuba mukuru wabaye umusore afite nk'imyaka 16-18 ukamwereka ibi byuma bikoze imodoka ukanamuha akayitwara arakurusha neza akazarusha n'abandi akayimenya neza cyane kubera ko yabitangiye mu gihe ubwonko bwe bufungutse burashaka kumenya n'ubu rero leta yarabitangiye uko ndabizariza ibyo bita za tiveti n'ibindi ariko bitangiwe vuba cyane navuga ko yari yarakererewe kuko hari igihe byashize bavuga ngo umuntu ngo yiga koko ngo yiga mage ngo ibintu mbese byari n'umukoloni yatujugunye akiruka akigendera ubu ngubu gahunda leta irimo ni nziza kuko noneho ijyanye muri wa mukoro ngiro ijyanye mu bumenyi ngiro nibikomeza gutya tuzatera imbere tubone n'abantu bacu bave hano bajye Uganda bakore bajye Tanzania bakore bajye Kenya bakore bajye Burundi bakore bajye Congo bakore icyo ni igitekerezo cyiza cyaje ikiza nuko gishyirwa mu bikorwa noneho rero bya indi twavugaga by'ifaranga riguma ahantu ntirisohoke buriya mu bihugu byose bavuga impamvu leta zuzu umwe ifaranga ryasohotse idolari rigasohoka nuko mbere n'ubu ngubu kandi ahenshi niko bimeze umuntu akeneye kugura ibintu muri leta zunze ubumwe za Amerika kuko bazi ko niho hava ibintu bikomeye ariko nabaha urugero nk'igihugu cy'Ubushinwa bavuga ngo kirashaka ngo gufata leta zunze ubumwe za Amerika n'ifaranga ryaho nta muntu urizi buriya ni ikibazo kuko yuwan ariko hari n'akantu barihimbaga ngo iki kintu ngo ni ikiwani iyo kitameze neza ubwo rero icyo navugaga turamutse dukoze ibintu niyo twakora ikintu kimwe tukazicuruza kigakwira Afurika yose n'ifaranga ryacu barishaka kugira ngo baze kugura cya kintu wumva twakora nk'iki ikintu twakora cya mbere dufiteho ubushobozi ngiye mpora ntangaho urugero ubu ngubu dufite insina nyinshi twakora umutobe nyarwanda tukawucuruza Afurika yose n'Iburayi ikindi kintu cya kabiri twakora tumaze kugira amatungo menshi inka nyinshi n'andi matungo twakora amata y'ifu kuko urabona tugira amata bamwe bakavuga ngo yahindutse amazi ariko makusanyirizo ariko dufashe nk'inganda eshanu muri iki gihugu cyacu ya mata yagera mu iri rya kusanyirizo agakorwamo amata y'ifu kuko niyo amara igihe kirekire kujya kuyapfundikira ni iki hari igihe usanga imipfundikizo yabuze cyangwa ibyo bafunikamo byabuze akabarangiriza tugafata umutobe w'ibitoki ugafundikirwa ukitwa nyarwanda ufite umwimerere tugafata amata y'ishyushyu niyo afite agaciro gakomeye tukayapfundikira tukayakoramo ifu tukayakoramo ishyushyu isanzwe tukayohereza muri Afurika yose
kuko ari bihugu bigira indogobe bigira ingamiya bitagira inka abo bose tugafata isoko ryabo ni faranga ryacu barikeneye kuko urugero ntanga iyo giye Uganda ugeze Kampala ukabereka amanyarwanda niyo wafata mbere y'amashiringi ibyo ni ikintu rwose niboneye natangaho ubuhamya noneho rero dufite ibintu twohereza hanze muri za Ghana muri za Togo muri za Chad abo bantu bakabona product zacu bahita bakunda n'amafaranga yacu akamenyekana noneho rero ikintu ngire vugaga igihugu cyakwibanda kuri ibyo bintu dufitemo inyungu mu gifaransa byita avantage comparatif nuko uvuga ko nge ndakora ikintu mfitemo ubushobozi icyo ntafitemo ubushobozi ndagitumiza hanze nicyo gito tugomba kureba nitube ingaruzwa muheto z'abantu bafite ibintu ngo babidukwizemo kandi dufite ibyacu warugiye ugeze gukomoza ku kintu cya made in Rwanda nk'uko Dr nawe abivuze nunyemera ndabanza ngaruke ku kintu kijyanye n'imyuga n'imyuga kuko hari intego ko muri 2017 amasomo y'imyuga n'ubumenyi ngiro aba 60% ubimibare sinza kwira ariko ntabwo araho bimeze no kuvuga ngo nundi amasomo rusange aracyari menshi noneho docteur ukuba turi kugenda tugana ku munyuga n'ubumenyi ngiro ni byiza ariko uryo bikorwa burapfuye uti impamvu ipfuye ni iyi ninde ujya kwigisha muri ara ya mashuri y'imyuga n'ubumenyi ngiro reka duhere kubijyanye na salon de coiffure imyumvire yugomba kujyayo oya ubumenyi afite ndi kureba ubumenyi afite n'ubushobozi afite bw'ibyo gutanga nuvuga ngo reka turebe ubu nuvuga ngo skills ajye gutanga nizi kuko niba tugifite mu magaraje tugikoresha abantu bavuye Uganda nababigiyeho tugasanga umuntu ufite ado diplome ya humanite muri mekanike yenda automobile akaba tazi no gufungura singe kwa ngo moteri adashobora no gukora n'utwibanze ku mashanyarazi y'imodoka urumva icyazo dufite aho giteye ugasanga ishuri ryitwa kuryigisha mekanike automobile niryo rizana imodoka mu gatsata kuzikoresha mu gatsata uzibaza ngo ryigisha iki ninde wigisha ibijyanye no gutunganya imisatsi abahanga mu kogosha Kigali uzasanga nabo bahabwa amafaranga rukritoma miliyoni haraho bahebyiri haraho 1500 eko ugasanga ugiye kwigisha kogosha ni umuntu ahubwo no utazi gufata imashini nuko ngo ikibazo no gihari nuko arigisha ibintu yabonye kuri Google cyangwa ntabwo ni ukuvuga ngo ahubwo uwo muntu yaragiye yiga imyaka itandatu y'amashuri ugarimo itatu ya tronc commun n'indi itatu ari noneho muri wa mwuga ari muri mekanike automobile uwo nguwo ntashobora kujya mu gatsata cyangwa siremera ngo ajye mu igaraje kubera yuko bumenyi bwo mu igaraje busaba kuba umeze nk'uwari vukiyemo bakagutuka bakayosa n'abagukubita ukamenya uko ugatangira uri umuyede ufasha wa mukanishi kuko hariyeho umukanishi yamaze gukora ibimusa buhanga cyangwa cyakubwa ati fungariye urumva urya kwigisha ntateburazanamo iyo umaze mu myaka 5 uzasanga umuntu gukora imodoka ari mu myaka 30 w'umuhanga yatangiye afite 12 wowe rero wagiye uri umusongarere ugakubita mitaburiya udashaka ko wandura biragoranye kuzajya kuryama munsi y'imodoka kubera ko n'ubundi ntanu uzakwemera kukugira umuyede nabwo gutuka rimwe uzahita ugenda nuvuga ngo cyakabaye niki nuko tureka kujya kureba kuri diplome mu gihe turi kwigisha ubumenyi ngiro ngo turebe ngo ninde ufite ade mu kwigisha ahubwo ninde uzi gukanika tukajya mu gatsata abahanga mu gukanika ni bande wamubwira uti kujya kwigisha ati murasubye ngiye hano ku munsi ninjiza 100,000 urambwa ngo ngende uzampumba 70 cyangwa 60 ku kwezi gute kuvuga uti noneho rero nk'umuturage tugiye kukwemera 70,000 tuzazenda tugufate ugende gukora ibyo nakwita public lecture utanga isomo nakwita isomo rusange wa wundi yenda agenda mere nk'usettinga nk'utegura ikibuga ariko undi aze nahagara aha mu gato ariko bigenda gute afata imodoka ati mfungurira moteri nyereka iki nitujye mu bijyanye n'abiga kudoda nabo uzasanga umuntu uri kwiga kudoda ikibazo cya mbere gihari ni wa muntu ubwo udafite atoriye harufite atoriye uri kwinjiza 500,000 cyangwa miliyoni ntabwo ari kujya kwigisha
nubwo ukazasanga ni ya myuga turi kwandika mu bitabo kw'abana dufite abana 2500 bari mu myuga n'ubumenyingiro warangiza ugasanga rekada nigeze kwaza abanyeshuri nageye gutanga ikiganiro mu rubyiruko aba barangije amashuri yisumbuye ndababaza nti mumbwire mwiziki umwe ati yewe nize amashanyarazi ntese wakoze iki kijyanye n'amashanyarazi ati nashyizemo ampuri wacu nibyo ngibyo n'umuntu utarize arabizi icyo wize niki unda ati nakoze umurama nashyize umurama nateguye pepiniere y'amashu none se ibyo umuhinzi utarize we ntabizi nubwo ngo turacyafite ikibazo cyuko abantu turi kwishimira abana bararangiza akarangiza mu byukuri giye kumubaza ngo uziki ukamaze icyo kibazo cyonyine yakubwira ati nta nakimwe ngiye mbwira abantu ntubona nizitangaza makuru ndanarikoze uyu mwaka n'uwa 15 ariko mbaje ikintu nzi ngenze gutwara imodoka yo muri category B kandi nasenda yigira ariko kuko se nakoze ikizamini gusa ndayikorera ndayibona sinajya kwitwara ariko umwe gutwara imodoka aho rwose nakubwira nti ndabizi rwa ngo rero cyambere muri bwa bumenyi ngiro abantu bigishamo nta bushobozi afite bwo gutanga rwose cyo nta bushobozi afite bwo gutanga aba bufite bakeye dufite babizi bari ku isoko ntabwo ministeri y'uburezi iri ko ushaka kubakoresha ngo bari bajye kubutanga nibyo ntabwo apfa ko kwemera kujya kwigisha imisi yose ariko nashaka kuvuga ati umukanishi yenda bavuga ati tubanye bakanishijana babahanga uwo mukanishi afata umunsi umwe mu cyumweru agende hamwe higisha amasaha abiri ahandi abiri abasigira umukoro ati usize mufungura iki ngiki nzaza mumbwira ibi nibi nibi ugiye no kubaza umwana ngo muri moteri hari mwikesha kubwira ati ntacyo nzi ubwo nimvuze kubukanisha ubudozi nabuvuze icyo ikindi ubwo navugaye no kuvuga ngo ikijyanye n'uburezi bwacu uribuka cyaje twe dufite abakongomani benshi mu burezi nubwo ngo twebwe twabe nk'abantu birukanka tugezemo hagati turahagarara ntabwirukanye abakongomani ntategeko ryagiyeho ngo nibatahe uko abanyarwanda babonekaga abakongomani basubiye iwabo babura akazi hagombaga iki rero hagombaga kubakurikira kubera ko buriya baje kutwiba amafaranga natwe tukajya kubiba yabo kuko ngo twagombaga kuba dufite intego ivuga ngo ubwo ntabarimu dufite tukitiza abahandi ni gute uburezi bwacu bufite ireme ku buryo noneho igihe aba bazajya bagenda nitumara kuzuza iwacu aho kugira ngo abantu bashoboraga kwigisha babura akazi ahubwo niyo ajya kwigisha muri biriya bihugu reka nkwereka amahirwe tutabyaza umusaruro u Rwanda ruturanye na Congo ikoresha igifaransa ruturanye na Uganda ikoresha icyongereza ruturanye na Tanzania ikoresha ikiswahili Uburundi dukoresha ururimi rumwe ntabwo turabyaza amahirwe yo kuba twashobora kwigisha mu ndimi ebyiri dutangurize bufite ireme tuzamura indimi ebyiri n'amashuri ubwayo dutangiye kubona abana bavuye za ntungamo mbarara kisoro tubona abavuye Goma Bukavu za Masisi bazi wacu batuzanye minerivare duhemba abarimu andi asago kaje mu bindi nuko ngo icyo kibazo turagifite tujye mu bijyanye n'uburezi kuko nta muntu ujya kugenzura ngo ariko ngo uyu nuwahe mu buvuzi uyu munsi abanyarwanda bajya kwivuza hehe mu Buhinde undi ugerageje ugiye hafa akajya na Nairobi ni gute iki gihugu twabuze ariko nyamara hari ibintu wenda nk'ubuvuzi n'uburezi jewe nagiye nsura ama IPRC aya mashuri yigisha technique ubumenyingiro jewe nkabonamo abana bambwira bati twagiye tujya mu magaraje abantu bakatubwira bati mwatuzaniye technology tutari dusobanukiwe ibintu byo kureba imodoka ibintu irwaye kuri computer ukaba wabireba ukavuga uti umuyedi runaka najye hari akora hanahana icyo ni ikintu kimwe cyabari abana basohoka hari mu bintu by'ubumenyingiro ni bangahe ngewe ndavuga bona naganiriye nawe ntabwo wabonye bangahe ubu nkubajije ngo tugende muri aya magaraje dusoke hano tujye muri aya magaraje unyereke abana bari muri gato nkomeze kibazo ikintu kirebana n'imbaraga igihugu kirimo gushyiramo kugira ngo ibintu birebana n'ubuvuzi birusheho kuzamuka turimo kugira ama cancer institutes ngira ngo wabonye ko nejo ubundi president Kagame umunyamerika barwanaga baganiraga yaramubwiye ati Afrika nidashyira imbaraga mu gushyira gushyira ubuvuzi ngo bube buri muri Afrika tuzahura n'ikibazo gatana ntabwo iyo kubera icyo eforo buretse nyemera gato irokone nyemera gato mu Rwanda tumaze kugira kaminuza zingahe impuzamahanga zikomeye
za Carnegie Mellon, African Institute of Mathematics, za University for Global Health Equity. Abanyarwanda barimo ni bangahe? Ariko hari ya bretse manza ariko hari ya ntabwo ujyayo kubera ko gusura umunyarwanda. Ni nicyo nshaka kukubaza, twebwe tujya kureshya ari ya mashuri. Icyambere cyerekana ko uburezi bwacu bupfuye, nta rime ry'uburezi. Ni gute Carnegie Mellon iza? Twese programme rero buryo kwise abantu bose basa nabiga bimwe. Kenshi muri Afrika ubwo twiga byinshi. Bakoresha umuntu ikizamini agatsindwa. Bigeze kukibaza abadepite. Bati ko amakaminuza yaje tukayaha byose, tukayafasha, tukayubakira ariko abanyarwanda ugasanga nta n'icumi ku ijana barimo. Ibyo ntabwo ujya kukwereka si ikimenyetso simusiga yuko imyigire yacu ipfuye nta reme ry'uburezi. Niba tuzaniye Global Health Equity unushaka kuzakore documentaire ujye hariya Butaro uzasanga abanyarwanda bangahe? Carnegie Mellon ririmo abanyarwanda bangahe? Kubera yuko bajya gukora ibizamini bagasanga reka da urwego ruri hasi. Icyo najya ngo mbunganireho buriya ikibazo mwagisesenguye mbese hari akantu gato mwibagiwe kandi ariko kica uburezi bwacu. Tuvuge nk'ubu ngubu nk'ibyo wavugaga by'ururimi nge Igifaransa, Icyongereza, Ikinyarwanda n'Igiswahili ndabikoresha nta kibazo, nshobora no kubyigishamo. Ariko ikibazo gihari kugira ngo ba bandi bashaka wenda nko kwigisha mu Cyongereza kandi mfite ubumenyi buhagije, mfite uburambe, kugira ngo bazaguha akazi baraguhamagara ukagenda mukaganira mukumvikana, barangiza ngo byari byiza ngo ariko uraduca menshi ngo hari uduca make. Icyo kintu cya makeya mu Rwanda cyagombye kuvaho. No mu bintu baravuga ngo iki kintu ngo cyari cyiza ngo cyo mu Rwanda ngo ariko mu Bushinwa hari icyama cye kigira hano gihendutse. Icyo kintu cyama cye mu burezi gikwiye kuvamo. Natanga urugero, hari imyaka nigishije ndetse nahuguraga n'abarimu muri kaminuza muri za 97 ibintu bigenda neza. Ariko haje kuza umushinga utangamo amafaranga amadolari aho umuntu yahembwaga amadolari 2500 ku kwezi. Ako kanya tujya kubona tubona abantu baturutse za Uganda, tubona abandi baturutse mu Buhinde, tubona abandi baraje nibo bafata amafaranga. Twebwe bakaduhemba mu manyarwanda. Icyo gihe twahembwaga umuntu ufite dogito yahembwaga 333 hani Butare, ntabwo ari kure. Undi agahembwa ubwo uzibaza ubu ni 2,000,000 n'igice. Ubwo urumva icyo kibazo gihari. None ikindi kirimo rero cya marometote intelektuele ariko nakita. Twarigishaga ugategura sirabisi yawe iyo bita kuri kurubu, ukayitegura ukayitanga yanditse n'imashini. Icyo gihe orudinatore zari zitarana na wa nyinshi, zimwe twazandikaga dukoresha ziriya mashini zisanzwe. Ukayitegura amapaji ijana ukayajyana kwa regiteri, warangiza umwaka utaha ntibaguhamagare ngo waciye menshi kuko baduhaga yo ngaho 33,000 ariko bakaduha n'agahimbaza munsi ngo ko kugura esansi cy'amazutu. Bagafata umwana urangije muri lisanse bakamuha yakurikura ngo natange amasomo, bakamuha umushahara wenda n'agahimbaza munsi ariko bagasaguraho nk'50,000 ku byo baduhembaga. Ibyo bintu rero bya make biri mu Rwanda, biri muri sisiteme y'u Rwanda, bakwiye kukureba niba ufite impamyabumenyi nk'iyo umunyamahanga, mufite experience imwe bakabahemba amafaranga. Kugeza na n'ubu umunyamahanga nk'ubu nsubiye kwigisha muri universite, umunyamahanga yankuba nka gatatu cyangwa kane. Ikiba kirimo aho ngaho ni iki? Ni uko baba considera wenda ko tuvuge yoherejwe na UNESCO cyangwa wenda harimo ukundi ibindi bintu bidasobanutse byo kurya amafaranga. Ni iki kuko twarabibonaga? Icyo uvuze naye ndakizi, nakibonyeho muri kaminuza bakavuga ngo abanyamahanga bahembwa menshi. Ni iki biba byaturutse kugira ngo umwene gihugu muri kuri nivimwe ahembwe make, umunyamahanga ahembwe menshi? Ikintu nabivuga nta nubwo nakwiriwa mirondora ariko kirazwi, hari abantu mu bintu bikorerwa mu Rwanda bigize ngo niba intermediate. Abo ba intermediate ngo gucaho kugira ngo ugere aha. Abo gucaho kugira ugere ahandi. Abo ngabo nge nibo nisi nkebebe kuko barakatira hagati
noneho wowe kugira ngo ugere ku kintu wari ufite uburenganzira ntukigereho ni ukuvuga wa muntu waciye hasi akagenda akazana umuhinde umuhinde nahembwa aragira icyo amugenera byanze bikunze icyo kintu rero ni ikintu leta yari ikwiye gukurikirana kuko nacyo kiri nyita ko kiri mu rwego rwa ruswa ikagikura uko hari abantu nagiye nganira nabo bigisha bakambwira bati banyandikira amadolari 600 ariko ngewe ntago ariyo ngezeho ntago bambwiraga babagezaho ariko babonaga makeye kandi saho ho nyine no mu bindi bintu niyo wafata umuntu uhinga ibirayi bye inyabihu bigera I Kigali bigura nka 300 kilo we yabitagije 150 kandi ariwe watanze imbuto n'ibiki byose ariko ngiye icyo navuga nuko ubundi ubumenyi bumwe niba ufasha abantu wawukora akazi kamwe baho umushaharwa aricyo kintu buri abazungu baturusha iyo mukora mwese ahabona mukorera ahabona hari abakora underground munsi y'ubutaka baba barabyemeje icyo gihe nta n'imisoro batanga ntacyo aho bahembwa make ariko bakorera ahabona bose bahembwa umushahara umwe ntabwo avaho ngo uyu ni umuzungu ngo ni ikibanda bagabanya hakantu batariko bamuhembwa amafaranga hano mu Rwanda rero ikintu twavugaga nuko umuntu yakora akazi akagahemberwa agahemberwa ubushobozi bwe ugasanga umuntu umwe bafite ubushobozi bumwe barangije hamwe umwe aragiye akora ahantu bahita bamuhereza imodoka nziza ya bamuha biro nziza undi aragiye yicaye hariya nta nigara afite aragenda ategatega cyangwa afite agapikipiki nibakeya ni ukuvuga ko icyo kintu mu bukungu iyo abana bawutabaringanije ngo abafite ubushobozi bumwe ubahe kimwe nta kintu ushobora kuzageraho mu bukungu ni kimwe niyo waba ufite abana bamuka bagaburira neza abantu ukabashyira ku ruhande bakaba inzingo ntago wenda nka kera bagihinga ntago umuntu wazingamye babyita ubungubu ngo umuntu wagwingiye ntago yaza kugukora nako kazi k'ubuhinzi ntago yagukora akazi ko kwiga nta kintu azagukorera ariyo mpamvu ronge mbona igihugu cyacu gifite amahirwe menshi noneho umusaruro uboneka usaranganywe n'abantu kandi ukore ku buryo tubyaza ibindi bintu bizatuzanira gukuba kabiri noneho wa musaruro mu bihugu byo hagati tuzawugereho kuko nta nubwo ari amadolari menshi ni amadolari nk'ibihumbi 10 guhera ku bihumbi 2 kugera ku bihumbi 10 naba nk'urugero buriya mubona abashinwa kuko batuye n'abaturage benshi umusaruro mbumbe wabo ni amadolari 70 amadolari 70 ujyanyije wenda n'ubwongereza bafite amadolari 65,000 babakubye inshuro zirenga 10 abanyamerika bo bageze kuri za 75 babakubye inshuro nazo zirenga 12-15 kuvuga rero ko twe mu Rwanda kuva tukiri kuri 850 twe twashakisha ikintu kiyazamura tukavuga tuti uyu mwaka tuzagira 1,500 utaha tuzagira 2,500 ariko buri mwaka tukagera tureba twahushije hehe dukosore ariko kuvuga ngo mu myaka 20 ngo nzabangeze kuri iki ntago byashoboka urwego rw'ubushakashatsi mu Rwanda hari ibintu byinshi bikunze twumva programme y'ubuhinzi yajyaho yatangira abantu yamara nk'imyaka 2 bakavuga ngo ibi bintu byarabaye ngo byo guhuza nk'ubutaka n'urugero bakavuga bati ahantu byageze bigapfa byatewe no kutagira ubushakashatsi mu rwego rw'uburezi hakagira ibintu biba bakavuga bati iyi programme cyatumye ipfa mu by'ukuri aba expert ngo barayariye barigendera nta bushakashatsi bwakozwe hari onizindi n'inzego z'inganda n'ibindi turaza kubisubiraho ariko ikintu kirebana n'ubushakashatsi wemera ko mu Rwanda ni bukeya nk'uko abantu bavuga cyangwa wenda bukorwa na ikibazo kiri ubundi iyo uvuze ubushakashatsi n'uburezi birajyana sinzi niba nkwiye no kuvuga ko n'uburezi tubufite kuko urera akarangiza atazi kwandika akarangiza ntacyo azi sinumva n'impamvu biriya bipapuro babitanga keretse niba ari ukuvuga ngo ku ishuri turakurambiwe
hanyuma tubanze turebe uwo muntu twerekure wa mushakashatsi kuko yize mu Burusiya yiga mu Bufaransa nk'aba ba docteur Bihira n'abandi bize hanze cyangwa se hari n'igihe uburezi bwigishaga bake ariko abo bake bakabifata hari ireme umwarimu abikunze umwarimu yubashywe ureko ubu ngubu umuntu wese atangira kugira icyo akora ati ndahemba abarimu batatu ubwo ni frustration uteye umwarimu akaba wa muntu utangirwaho urugero rupfuye niba uburezi tutabufite tuzabona ubushakashatsi gute icyo ni kimwe yavuze bya bindi yise babantu baba komisiyoneri ngo uyu munsi kubona umuntu ushaka kubaza ngo ariko ibyo ukora koko bikurimo yere kugiye kuba nka hari ubita umucanshuro cyangwa kazi mwintu ntitukaba bacanshuro kuko umucanshuro niba giye ari umucanshuro muri Kongo murabanza mukajyana amasezerano nzaguha amadolari 500 ku kwezi ukamuha imbundo ukamuha amasasu mbere yuko waza ntabwo yaje gushaka 500 gusa abazi ko ari bugire kaza aho bagakubita mu mufuka kadi yamagakubita mu mufuka ariko itariki 30 igeze ugomba kumuhemba umunsi ukurikiyeho ntashobora kwemera gufata imbunda akubwira ati banzu nyishyure kwere yuko nta nyine yaje gucishura nta kindi cyamuzanye ugiye kureba abantu bari mu kazi tukarehera ku mudugudu tukazamuka ukweho ba midugudu bagowe nibo bakora akazi badahembwa ugasanga ugiye kwaza mudugudu usanga amasaha 24 abatekereza umudugudu we atekereza ibyo leta yamutumye ariko zamuka umbwire nushaka kujye kwaza mu karuti umukozi nyamukozi ushaka kwaza umuturage utimbwira mu bakozi wa karu ukozwa nari umukozi nyamukozi bizagorana abantu bari hariya kugira ngo bahembwe umuntu yajya kuzana yajya kwicara agiye gutegura umushinga yabo ubushakashatsi cyangwa ikindi akabanza gukora imibare icyo azakuramo aho kubanza kureba icyo azakora bwa bushakashatsi uzaboneka gute ikindi sindabona abantu leta banze itagira ikigega na kimwe cyo gutera inkunga ubushakashatsi wangu nabana barangiza ngo uvuge uti giye n'inkuru ubushakashatsi bwiza nzabumurikira leta ubundi ahandi ukoragenda ugakora umushinga wagaragaza bya bitekerezo wajene wari muri ministeri dufate mije prof ishinzwe umuryango n'imibanire y'umugabo n'umugore no gituma nyine umuryango ugomba kuba utekanye wunze ubumwe kugira ngo utere imbere ugasanga nta muntu wazakujyana kwa ministre kubera ko mutaziranye mu gihe handi ushobora kugenda wana ubwira ikintu ministre ati uzazi wanjye wamura kukivuga agasanga ufite ibitekerezo byiza icyo udafite n'amafaranga ageta avuga ati iki gitekerezo cyiza kanaka nakigufashe ariko ubugiye no muri BDF cya kigega cyaje ngo gifashe abantu ku kibatangira ingwate imishinga myinshi itangwa igeramo bakakurerega bazarangiza agafata wa mushinga wanditse neza akawohereza mwene wabo akogera muri BDF ugiye kureba muri BDF ugasanga imishinga bateye inkunga n'ukuri ko nawe wemeranya n'abavuga ko muri BDF imishinga yibwa igahabwa abandi bantu ndabyemera nakubwiye ngo nawe uri umunyamakuru uzakora ubushakashatsi ukurikirane imishinga yatewe inkunga ugende ukurikirana umenye aho yaturutse inshuro nyinshi uzasanga imyinshi niyo abari kuyikora atari yabo barihawe n'abandi ngo rero ikintu dufite turabura ikintu cy'ukuri twita na l'amour de la patrie urukundo rw'igihugu rutari rya siloga bitari bya bindi umunyarwanda umwe kubwira ngo ukunda igihugu undi ntagikunda ahubwo hari aho twubatse sisiteme yo kwiba kubera iki nanone abantu bari kubaka sisiteme yo kwiba n'abantu umutekano mu kazi ntawo bafite ngo uvuge ati giye ndi umwarimu nzigisha ndangira imyaka n'iyi kandi akazi kanjye ndagakunze umuntu aragenda akiga geography ugasanga agiye gushinga butiki twarangize tukareportinga ngo yihangiye umurimo wagombye narize geografi cyangwa kwiga ibijyanye no kubungabunga ibidukikije kwakoze umushinga cyangwa uri gukora ibijyanye n'ibyo bidukikije nibyo cyagiye amafaranga leta gutanga uri kwiga atahombye ariko ni igitangazamakuru ejo nkajya guhinga ntari kwigisha ubwo ko bahinga urumva ko hari igice leta amaze iminsi nze n'abarimo abanyamahanga gutanga amafaranga hanyuma yatanga yapfusha ubusa ngo rero ikibazo cya mbere gihari nukureba ngo ariko mu by'ukuri ikindi nuko ibintu byose byubakiye hejuru aho kubakira hasi baragenda bigeze kuvuga ibintu byo guhuza ubutaka abaturage bantirutari bigeze kubaza perezida wa njyanama yari yarabaye n'umusenateri muri gicumbi yarabaye n'umusenateri
musaza aramubwira atari ko bizima atereka nkubaze irutari heri iki shakaga kugyangwa mugushe mu mutego amubwiye bya bindi bihera buri wese azi kuko nta muntu urusha umuturage kumenya kera ahantu nta umurusha kumenya sezo ati ibi ngibi mwatuzaniye ko wavukiye ukabhasaziye byera hano uyu munsi ingano duhinga uruganda rwa pembo sibyo ko rwafunze na azam ntangano zo mu Rwanda bakoresha warageze ukibaza izo mbuto batanga ni mbuto bwoko ki ntabwo ibukani bagiye ibintu bigeze gutanga hera ibindi bihabanye nabyo reba imyumbati inshuro bahora batanga imbuto bagahindagura nuvuga ngo ikibazo gishingira he mu kugira ngo ibintu byose bipfe umuntu bamuhakazi aho kureba ko leta muhaye byose agatangira gushaka ingeburo agashakira agatangira gukora umushinga wo kwiba leta Dr. ibintu birebana ndagira nawe kivugeho kintu kirebana n'ubushakashatsi mu Rwanda gifite ireme ringana rite gikwi kiri imbere gute ku buryo kiri muri za priority ubundi ubushakashatsi ye uretse no kuba muri za priorité nta kiriho impamvu mvuga ko nta kiriho nuko nange ubwange ndi mu bashakashatsi ariko nta kigo na kimwe cyaye cyantumira kiti ibi nibi twakorana gute nuko uvuga ko n'igihari hari ibyo leta ishyiraho wenda tuvuge nk'igikora ubushakashatsi mu by'ubuhinzi cyangwa wenda mu by'ubukungu ariko nabyumvaga kera ubu ngubu ntacyo cyumva ubu ngubu ikigo kiriho ni ikigo cya leta cyitwa NIRDA nicyo bavuga ko gikora ubushakashatsi ariko ntago wamenya kirabukorera hehe ikindi kigo bavuga gikora ibarurama nayo nakwita ubushakashatsi buciriritse burebe ibiriho gusa ni ikigo kirebana na statistique icyo ngicyo nacyo impamvu ubushakashatsi butagira ireme kirafata abana bakirangiza kitwenda abanga baturaho amafaranga make ariko imibare batuzanira bari yo dutanga nyamara wenda ya mibare baricara mu ntebe ahantu barimo kunywa icyayi bagende bandika ngo abaturage basaruye ibishyimbo toni eshanu n'iki babakubitaho umubare witwa gutekinika wakwiriye u Rwanda ubwo yanjye nkavuga nti igihugu kitagira ubushakashatsi harimo n'abandi bitira ngo n'abashakashatsi nta n'ahantu bigeze bakora ubwo bushakashatsi nta n'ahantu banigishije usanga batarigishije wenda no mu mashuri abanza batayigishije mu mashuri yisumbuye ngo bavuga ati turakora ubushakashatsi ariko twaranigiye uko ubushakashatsi buganisha mu kwigisha bukanajya ku mukorongiro byari twavuga byo gushiga uruganda ngo ugire icyo gihe ariko bwa bushakashatsi bwo kuvuga ngo ni umushakashatsi ukajya wandika ngo ni umushakashatsi gusa nta kintu usohora gifitiye akamaro igihugu biriya njye ntabwo mbyita ubushakashatsi ni ukubeshya abaturage ni ukubeshya igihugu ubushakashatsi dukeneye muri iki gihugu cyacu nibashakashake ku rubuto turugire urwibanze turubyaze umusaruro umuturage arukoreshe arukuremo umusaruro w'imutunga arukuremo umusaruro w'amafaranga nicyo ngicyo nge nita ubushakashatsi noneho na leta ishyira ku mugaragaro iti kuri miliyoni eshatu y'ingengo y'imari y'igihugu dukuyemo wenda miliyari imwe tuyisiye ubushakashatsi noneho n'umushakashatsi uhari azavuga ati hari inkunga leta yatanze ariko kugeza ubu ngubu ntabwo wamenya mu ngengo y'imari y'ubushakashatsi n'ibibaho ni ukuvuga ko niba bashyizeho ikigo bazashyiramo amafaranga yo guha abakozi yo kugura amamodoka yo gukora ibintu byose ariko ya ngengo irebana n'ubushakashatsi ntayo tubona noneho n'ibyo bigo mwavugaga bifata imishinga y'abandi bikayitanga birayitanga ariko ikibazo kiba gihari natwe dukora imishinga dushyiramo akantu k'umugobeko ku buryo utwaye umushinga w'umuntu nize ntabwo azamenya kaka mugobeko nashyizemo ahantu wa mushinga umupfirusa byaragaragaye hari abantu bagenda ngo bagiye nko kugura imashini ikora umutobe yaza ngo nako itunganye hari amata yaza noneho ngo igakora ibintu bimeze nk'igikoma ibyo rero biterwa n'uko iyo twiga umushinga hari ikintu tunoza wa muntu amaze kubona amafaranga kuko tuzi ko abo bantu bigize inkerere wa mushinga barawutwara bakawuha bene wabo cyangwa bakawugurisha baranawugurisha buriya
ya ugurisha wa nduguze kuko bakura amazina ya ukoze ya wa ukoze bayakura hawa honi ntazaza no kukubaza kugira ngo umwereke ryabanga yo wahishe ibyo bintu mubifitiye gihamya ibyo bintu gihamyira hari kuko ubwanje nigire muri BDF ku bantu nakoreye umushinga barambwira ngo ninge kubaza bank ndababwira nti yo nige umushinga bank niyo njya kureba uwo na wigiye BDF nimumbire niba nta mafaranga mufite mutanga ku mushinga wari umushinga utafite amafaranga menshi wa miliyoni 10 ariko twaje gusanga hari undi bawuhaye aragenda arawukora ibintu biramunanira birangira gutyo baramuhaye n'amafaranga ibyo ni ibintu ugiye gukontura BDF abantu yagiye amafaranga y'imishinga ukareba bahombye ni benshi cyane ni nka 80% ubwo rero urumva n'ikibazo baho abo bantu banahomba BDF yagomba kuduha akazi ko gukurikirana ya mishinga tukabihembera nyamara BDF iyo iganiriza abanyamakuru itangazamakuru nange yigeze kubinganirizaho ivuga ko abenshi bari hejuru ya 75% ari abantu bajyanye imishinga imishinga yabo ikaba successful nkuko babivuga bikaba ubu ngubu abantu benshi baramaze kwihangira imirimo babikuye muri BDF ibyo ngibyo ntabwo ari byo kuko nange ndabikurikirana abantu ubu ngubu bari successful bahanze imirimo n'abantu bahereye ku mafaranga 20,000 50,000 100,000 bari abantu bagiye babona miliyoni zirenga 5 abenshi ikosa bagiye bakora kugura kamodoka keza kubaka amakazugo ka konoshi cyangwa gafite inguni zisakaro bita gacuramo ibyo bintu nibyo bintu nge nikurikiranye uko ngenda ahantu nkagenda mbaza kuko niga imishinga mu gihugu cyose iyo mbajije rero abantu mbona bahawe na BDF amafaranga ni bake cyane navuga ko batarenze 30% ugeranyije noneho rero ikintu kirimo nuko BDF ntabwo ikinguru umuryango ngo ikorane n'abantu b'impuguke ariyo mpamvu sinzi niba wenda yifatira impuguke zayo akaba ariyo bakorana ariko ubundi reba umuntu uri hanze yawe hanze ya system yawe akakwereka ibitagenda neza kuko niyo wafata mu rugo rwawe hari ibintu utabona ariko umushyitsi yaza ati eh ati kaya kandi ndabona katabeze neza akabikubwira ukaburitaye mu gutwe nibindi rero ibingibi tubona hano mu Rwanda umushinga wose wagombye kugira impuguke izareba igasanga hari ikibazo ikindi nanone iyo BDF cyangwa nabandi batanga amafaranga ku mishinga bagomba kuvuga bati uyu mwaka twatanze amafaranga wenda miliyari 2 ku mishinga imeze neza ni iyi n'umuntu usanzwe agenda nk'ubu nkagenda nti munyereke imishinga imeze neza nange nyigireho bakayimereka ariko usanga hari ahantu ni ibintu biri mu mabanga abantu baha amafaranga ntago bazwi abayabambuye ntago bazwi abayishyuye ntago bazwi ibyo bagezaho ntago bizwi ikiza nuko kujya ngo igihugu gitere imbere hari amakuru abantu bagenda bahana babanyagihugu kuko ntago bavuga ngo ufite uruganda wahawe na BDF ariko nta makuru urimo gutanga ngo handi nabo bazamuke icyo ni ikintu rero kigomba kugira bagatanga amakuru bakerekana umusaruro bakavuga ati twakoreye abana aba wajya ibugesera ukabona umuntu wagikayo nzu ukabona umuntu noneho twe tukagira ya majyambere akomatanye azamura abaturage benshi noneho igihugu kikava mu bukene kigakira urwego rw'inganda mu Rwanda turimo turerekeza ku musozo w'ikiganiro urwego rw'inganda mu Rwanda abantu uze no kubihuza na bimwe bya Made in Rwanda baracyavuga ko ruri hasi akenshi na kenshi bakurikije ibintu babona u Rwanda rufitiye ubushobozi bwo kuba rwakohereza hanze bakavuga ngo production iva ibi umusaruro uva mu nganda ngo uracyari mukeya ku buryo ibintu byohe byinjizwa mu gihugu biturutse mu bindi bihugu bikiri byinshi cyane ugereranyije nibisohoka iki kintu cya kimbaraga nkeya z'inganda hano mu Rwanda wowe mu kureba kwawe cyaba gituruka kuki dukurikije abo bavuga babahanga muri byo bon umbaje kinganda ikibazo no kukimbarije Kigali
kubera yuko mu birometero bitanu cyangwa se bitanagezeho ngo hari special economic zone ngo ni gice cyahari ariko ni mu mujyi wa Kigali uyo bwe impamvu nakubwiye ko ari cyo kibazo ubwo biragoranye ko ndi buhakane ko mu Rwanda tugira inganda kandi hano hepfo kuri 12 hakurya yaho hari amazu harimo n'imihanda ntabwo zirari nyinshi kuko nazo tuno kureba niba zidateranya nigeze kuvuga ibitenge aho umuntu yadodesha ishati ngo yambaye made in Rwanda kandi nta gitenge dukora mu gihugu nta budodo tugira ngo turakoramo imyenda nk'ubu wabaza uruganda rw'imyenda sinzi niba urugo twapfa kubona kumbwira uti iriya shati ku gipimo cya 70% twayikuye hano ubwo mvuze ku myenda ku nkweto cyaranajyaga numva ngo so de parari ubaho sinzi niba cyakora ngo wanajyaga yo kubera ikirenge cya wenda kidasanzwe bakakudodera ku nkweto ho utumye nibuka ko hari abantu hirya no hino mu turere bakora inkweto ariko ugasanga ikibazo cyambe ntashobora gutungwa nabyo kuko adafite ubushobozi bwo gukora izakenerwa urukweto mwe kazarumara akazarurangiza mu cyumweru ukamuha 10,000-15,000 abo bo barahari babyize babizi agasanga imashini irahenze kugira ngo azajye gutoza bazamufasha bigahenda agahitamo kujya guhinga cyangwa gukora ibindi abo ngabo ubwo nko ku nkweto abantu bari batangiye kumenya kubikora mu mpa ariko ikigaruka no kuri cyakindi ni gutara abantu bazi gukora inkweto tukatucyambara izivuye mu Butaliyane izivuye hehe leta y'u Rwanda itaratangira kwegera ba bandi bazi kuzikora ngo aze ngo muraburiki ikijyanye n'inganda rero mu byukuri inganda yigeze kwivuga icyambere ni inganda dufite ntabwo zikora iby'iwacu kuko uyu munsi uzakora ubushakashatsi nanze kuvuga ngo bandi izi nzabwo tubona zipfundikiye ntabwo zikorwa mu bitoki byina ntizinakorwa no mu bitoki ntabwo zikorwa mu bitoki urumva ni ukuvuga ngo uzabikora ubushakashatsi unanze kugira umuntu uvuga izina rye urebe ahantu bahutukorera inzango bakazipfundikira ukuyemo mu bapadiri n'ababikira n'abandi bakeye nabo kandi bafite duke cyane binywera bagasagura n'inshuti zabo nubwo zishobora kwishyura wa wundi witwa ko azikora ugende nta kindi bisaba uzicare hafi aho uzareka uzabona imodoka nimwe ipakiye ibitoki bizanye kandi abaturage ahubwo babihinze byabuze isoko unukuvuga ngo twebwe aho kugira ngo dutangire dutekereze wa mutobe uko twakuramo urwagwa kuko duhere mu bihugu bituranye ntabwo urwagwa ntiruhari uwo mutobe ntuhari dufite production dufatiye nko ku bitoki dufite umusaruro uhagije w'ibitoki ku buryo twakora urwagwa rwabyo gusa dufite ibitoki tukagira n'agatoki ahubwo bigapfa ubusa bugacya twirwa tukubwira abaturage ngo noneho ngo nimuteme insina ngo mushyiremo iz'ibitoki biribwa byaba rero bituruka kuki kuba dufite ibyo bitoki n'agatoki nk'uko bivuze ariko nyamara ukaba ushobora guhagarara ahantu umuntu avuga ko akora urwagwa ruturutse mu bitoki bukiruta abonye ikamyo yazanye ibitoki ni ukuvuga ngo icya mbere ntidukunda iby'iwacu icya kabiri abanyarwanda benshi n'abacanshuro bari muri serivisi zifata ibyemezo cyangwa hari twikundira ibyihuse wese ugukunda ibyihuse ni ukuvuga ngo byose ariko biragaruka bikahera no muri ya myigire ni ukuvuga ngo niba tutakwigishije kuko gukoresha iby'iwanyu kuba innovative guhanga ibishya uhere ku byo ufite uzanyaruka ujye muri Indonesia baguha ibintu cy'igipate uzane hanyuma se izijwi twirwa tunywa mu Rwanda duhinga pombe zingahe niba tutari kubona ko niba pombe ziterera nina ngo tuvuge tuti ntiyari twazihinga tuvuge ngo twakora ibi n'ibi tugafata wa mutobe yavuze w'ibitoki kuko reka nkwereke ikintu gikomeye ntabwo na ko Uganda ivamo za juyi nyinshi zirimo amapudre cyane umuntu uje akanywa juyi yakorewe inaha nta muntu ushaka kwamamaza mfite nk'umucuti wanjye wo muri Zambia hari ibintu bibiri nigeze kujya kumusura yatekereje ahita ambwira unzanire juyi y'amatunda unzanire indirimbo ya Ambassadors ni ukuvuga ngo twebwe n'ibyacu dufite nta muntu ufite rya jisho kuko baba bashakashatsi ntibahari baba bandi na bya bigo ntibikoresha inama ngo bivuge atari ko baba bashakashatsi baba wa muturage nigeze kujya rimwe mu mahugurwa hano I Kigali ku bintu bijyanye na climate change
abantu bose ihirindagurika ry'ibihe abantu bose barabivuga hari abanyamerika bagira gute ariko umuntu wanyigisha ihirindagurika ry'ibihe nkabyumva n'umuturage utararangije na primaire umuturage yarabanje nyereka ikawa nyereka umusaruro twereka umusaruro agaragaza imvura iguye nabi agaragaza ibyapfuye amarira arashoka nubwo ngo rero niba tutari kuzana babantu bazi ibintu buza bazi ibintu harimo babyize kuko ushobora gusanga babishoboye harimo bigeze kubikora uyu munsi ugasanga umuntu apotere mu giturage harimo wa muturage ubizi wenga igitoki ukene ko umufasha ko ngo tariko kugira ngo uyu mutobe ufasha urwagwa rw'umwikamire ukagira uburyo ko niyo muturage ashobora kumara amezi atandatu umufashe ntirwamara imyaka ibiri hanyuma ne watangira ukajya ohereza hanze litro 500 cyangwa 1000 ku munsi natwe ayo mashiringi ayo mapoundi ayo masefa ayo makiyose akaza ntabwo yaba ari amafaranga yinjiye mu gihugu ngo rero ikijyanye n'inganda biracyari mu magambo made in Rwanda wavuze turavuga made in Rwanda tukayiririmba tuzi kuririmba abanyarwanda tuzi kuririmba tukayiririmba tukayivuga ariko je muri teko made in Rwanda ni iki hari nibyo yabonye ni assembled in Rwanda yego ibyateranyije mu Rwanda nabyo byinshi ntibihari umaje teko made in Rwanda ni iki made in Rwanda ngomba kwihera mu mudugudu karango mu uyu mudugudu uzava mu iki niba gitoki bahinga ibitoki ibyo bitoki mwabikoresha iki bakaba aribo banze kwitangira igitekerezo bati twakwenga mu rwagwa unati twakoramo umutobe tukareba isoko riri hehe babakera rugendo tukadufitana tuvuga tuti hari ibintu nyobwa bikozwe mu buryo buri lokal tukabasogongeza niba tuvuga ngo twebwe mu Rwanda twe tuzi kuboha inyegamo tukazihera tukazivuga aho kujya kugura imikeka tugaboha inyegamo tukaboha imisambi twihesha agaciro twegera no batayifite tukagenda nubwo ngo tugahera mu byiwacu ari byo duhindura kugira ngo na matière première y'iwacu dukoresheje ibirimo matière première ivuye iwacu hanyuma tukabyongerera agaciro icyambere muri iyo chaîne tumaze gutanga akazi wawo ni tuguriye abanyamafaranga ariko ibuke n'ikindi gishekeje ubu ntitwavuze ngo kuri service ugiye kwaza amahoteli yo mu Rwanda ateka ibirayi byo mu Kinigi wayebura ugiye kwaza uterezi koresha ibyo mu Rwanda wabibura ni iki kibura arizo nizo numvise bavuga ko inyama nazo ziva muri Afrika y'epfo doctor nawe ndimo kunganya nibyo numvise doctor ndagira ngo dusoze nyemera gato ndagirize ku kintu cyitwa imisoro ikindi kibazo dufite ni imisoro nubwo ngo regime y'imisoro ubwayo irimo ikibazo gikomeye nabo biyemerera icyambere abantu ba mbere batazi imisoro nabo muri Rwanda Revenue Authority naza kugusoresha akakubwira telefrance kuri iri tegeko uzangaye niyo bantu ba mbere kandi bisurishyirwa n'amategeko ndetse n'amabwiriza ya ministere cyangwa se ya ministere w'intebe cyangwa iteka rya president ariko uragenda ugasanga umuntu ngo ntiyadeclare abandi bamuciye kutadeclare agomba kwishyura miliyari n'utadeclare bwishyura igihumbi bose ugasanga arangana ejo bigeze kuyigeze kwivuga mu nteko wari komiseri mukuru wa Rwanda Revenue batari ko tubona mutagaruza ibirarane by'imisoro atari ko tujye kora tugasanga barakinze umuntu umwe akabivuga ati twebwe biragaragara ku itegeko ryacu ripfuye ariko ntajyana umushingo mu nteko ngo bari bivugurure bavuga ati niba tuzana muca 70% buri kwezi ajya 10 10 10 hanyuma bavuga ati aho kugira ngo duce niba ari bya bavuga ngo guca 100% niba ari 1000 yenda turamuca 300 nubwo ngo n'imisoro gasanga uko turi kwihutisha ngo twinjije imisoro ntituri kureba abahombye banganye niki ikindi ese abantu bigishwa byo bakwita ibijyanye no kumenya agaciro k'ifaranga cyangwa k'ubukungu ni bangahe abantu barajya muri banki bakibakira zanzu z'agacurama wa mugana kaziguramo imodoka kubera ko na banki ntikubwira ati dore amafaranga abanki ingaruka zayo na kontra ntuyisinye wayirebye twarangiza twirirwa turirimba twajya kubaka n'amazu manini ugasanga ibikoresho turi gukoresha turi kubikura hanze aho gukoresha ibikoresho by'iwacu nibo byibuka neza ntuza Kigali Convention Center yubakwa za Kigali Heads yubakwa urwanda rwagize cyazo cy'amadevize rujya kuguza kubera ko twari turi kugenda tukagura ibintu hanze ngo hakine ko imishinga itekerezwa ko iby'imbere mu gihugu bihabwa agaciro abanyagihugu bahabwa agaciro ikindi ngaruka usoza nabyo nditwavuze ku burezi
leta ishorange mu kujya ngo umuntu age kwiga niyo tudafite amashuri ngo twakireme nona twa dushaka kuvuga ngo ariko ibi bintu Tanzania byigisha neza ntitugomba gutanga amafaranga menshi ngo umuntu age mu Buraya byiga Tanzania umunyabore yenda zatwara twara abanyeshuri 10 muri Tanzania undi atwara yatwara abanyeshuri 20 bakagiye yenda muri Nairobi nuvuga ngo rero dukeneye ko abantu bongera kwisubiraho tukava mu magambo abanyarwanda tukunda kuvuga tugakunda kwitaka tugwa ko turi intangarugero baze kutwigiraho ahubwo tukavuga ngo ariko koko tukijora kugira ngo tubigereho tukicaza inteko abantu batandukanye tugahera muri bya bitekerezo binyuranye ntushake ko abantu bagenda muri sans unique ntushake ko agenda umujyumwe kuko twavuze ibigo by'ubushakashatsi urafata ibigo by'ubushakashatsi ufata umwana urangije umwite umushakashatsi nta n'icyazi icyo guheraho ariko ashaka kumushyiraho ngaho ukamuzana umushakashatsi noneho akamenye ko bahuza avuga ati docteur ko bavuze kugiye gukora kuri bigeze hehe tukabona nabo abashakashatsi bajye kubana n'abaturage akagenda akavuga ati niba ari igitoki akagenda akabana nacyo akamenya kukubategura urubetezi akamenya uko agira gute akavuga ati aha nkurikije ibi twabikora mwiki kugira ngo byongererwe agaciro yansina yacu wa mutoje yende guhendwa hanyuma twebwe tubone ibyo twohereza hanze dutangira gukora hanze bike cyane twohereza iyo byinshi yakambaze docteur ikibazo cyanyuma kugira ngo dusoze ikiganiro ni insanganyamatsiko nini ishobora kuvugwaho ibintu byinshi cyane imyaka 30 twihaye nyuma ya 2020 ni umwitangirizwa uhagije kugira ngo ibi ngibi tubona nk'amakosa bibe byashoboye gukosoka kugira ngo ibi bintu umwaka w'2050 bibe byarashobotse bitakiri inzozi tutavuga ngo ibi ni amakosa ibi ntibyakozwe icyo kibazo ndakigaruka ariko hari akantu gato ngira ngo mbwire abatwumva akantu koroshye cyane ko mu bushakashatsi uko twagumije kuvuga ubushakashatsi ariko natwe dukora ubushakashatsi ntakavuze ntacyo byabitanga natanga urugero iyo urimo kureba umusaruro w'itunda hagati y'itunda n'insina itunda rikubye inshuro 20 inside ni ukuvuga ahantu utera urutoki ukabonamo miliyoni wenda tuvuge ku kwezi uhateye amatunda wabonamo miliyoni 20 ku kwezi kubera ubwo bushakashatsi nakoze kandi nkaba noneho mfite n'ibyavuyemo bigaragara ibyo nta kiri nuko itunda ritangira kwera guhera ku meza ni kandi ka gashami kagiye kaza kose kagenda kera ku buryo ryera buri munsi insina itangira kwera wendi yihuta n'inyuma y'umwaka n'igice kandi igitumba kiriya cyose n'igitoki urakata bikaba birangiye akazavuga ikindi cyana kikazagera ku musaruro nacyo hashize iminsi mu gihe itunda ryo ryera buri munsi kandi uri wubaka twa etajeri rikajya rinyura hejuru ugasigaho urumuri runyura noneho rikera ukajya usarura buri munsi noneho wareba n'amafaranga ava mu kiro cy'itunda n'ikiro cy'igitoki ntaho bihuriye uko ikiro cy'itunda gikubye nk'inshuro nibura 5 cyangwa 6 ikiro cy'igitoki ubwo noneho n'umutobe uvamo mu matunda ni mwinshi kurusha uva mu gitoki nk'urwo n'urugero natanga leta yari ikwiye kureba uko idutera inkunga amatunda agahingwa mu Rwanda noneho tukabona n'umutobe mwiza w'umwimerere ako kari akantu mbese nari ntazeho urugero noneho rero kuri ibi by'imyaka twafashe vision 2020 ni imyaka 20 ubundi mu by'ubukungu hari ibyo bita terime ngufi igihe kigufi ya cy'ubukungu ni imyaka 3 igihe kiringaniye n'imyaka 5 igihe kirengeje cyane ni uguhera ku myaka 10 kujyana hejuru twebwe turafata imyaka 30 iriya myaka 30 ni myinshi kubera iki hagati aho hazamo ibiza tutateganyaga ubundi bavuga ko nyuma y'imyaka 15 haza ikiza cyaba giturutse ku bihe cyaba giturutse ku mpanuka ariko kiraba nk'uko iki kiza cya COVID-19 cyaje ubu kigiye kudusubiza inyuma nta muntu wigeze agiteganya kandi birumvikana abayekonomiste bose nayo buraye nta wigeze agiteganya ariko icyo twe twateganyaga nuko hashobora kuzaba impanuka ikadusubiza inyuma ari nayo mpamvu ibyiza twakora ya myaka 30 hagati tugacamo 5 muri 5 tuzaba tugeze ku musaruro mbumbe ungana iki umuturage azaba ageze kuki abana bagwingiye bazaba bararangiye kuko
kiriya ni ikibazo gikomeye umwana wagwingiye ntabwo azazamuka ngo amenye ubwenge ngo akoreye igihugu nk'uko yagomba kugikorera ibyo rero kubigeraho ni iki umusaruro abantu bigisha abahinzi aborozi noneho umusaruro ukabarwa tugavuga tuti muri uyu mwaka tuzagira umusaruro ungana utya tuzakuramo amafaranga angana utya kandi noneho tukabireba ko byagezwe umwaka ukurikiyeho tukazagera kuri ibi ariyo mpamvu yonye mvuga ko iriya myaka 30 twayikatamo ibice bya bice tukagenda tureba umusaruro ugenda uvamo na ya myaka 30 tukabenya ko tuzayigeraho kuko tuzaba twaratangiye tuyibariye nicyo gihe navugaho kuri kiriya gihe kirekire Nari nabatumiriye Dr. Bihira Kanizius akaba ari umuhanga mu by'ubukungu yigeze no kuba ashinzwe politike y'ifaranga muri Banki Nkuru y'u Rwanda BNR akaba n'umushakashatsi yawo mwumvise n'ikiganiro gitangira ikigo nyafurika ku bintu by'ubushakashatsi ku by'ubuhindagurikire ry'ibihe ayoboye n'ibindi bitandukanye akora nko kuba ari umwarimu muri kaminuza mu bintu by'ubukungu wakoze cyane Dr. Bihira Murakoze cyane bwana gatanazi. Nari nabatumiye kandi n'umunyamakuru nawe w'umuhanga mu by'ubukungu akaba ari mugenzi wacu sinawubariraga Ildefense akaba umuyobozi wa radio ishingiro ikorera mu majyaruguru y'u Rwanda ariko inumvikana na hano mu mujyi wa Kigali kuba byifuza ikanumvikana cyane cyane no mu burasirazuba bw'u Rwanda. Wakoze cyane Ildefense. Wakoze cyane Tsiene gatanazi. Yenitwa Etienne Gatanazi nyine ni nge waruyoboye ikiganiro ibiganiro nakagaruka kuri Real Talk Channel tunabasaba ko mwajya muduha ibitekerezo byanyu kugira ngo tubakorere ibiganiro ku buryo mwifuza mwakoze cyane mukomeza kugira ibihe byiza